God have mercy. Nawe nabonye ikintu gisa umukara kinkibye urugi. Ihangane nyine dore nguyu. Jesus. Nyiriwe. Mwiriwe neza. Makuru yawe? Makuru ni meza. Ikinzanye se ntukizi? Igikiza. Ko nawe urijijisha wa mu rwa rufaranga. Rwa rufaranga. Rufaranga ugenda utese. Mbese nawe uze waba nkabutse kano kanya. Ukabuka. Nwibuka. Uriya mu mukorozi nopfo ubirindutse ugiye kwa so wanyu wa nyirakuru wa nyoko wanyu. Umubwira ati uhuye n'ikibazo sibyo, so wanyu guteye ikibazo nguriza rwa rufaranga nk'25,000 sibyo, arambwira ati nzashyiraho 5. Yewe urufaranga oya ni 25. I want problems always. Ariko ubundi wa mugabo we byageze muri senta waza kubaza icyo barye wamwe kitumuza kuza kugushira mu gitondo. Ukuvuga ngo rwa rufaranga mwaheraguye mugaramye mwishimye nibwo narinje kureba. Uretse kuvuga barwaguye nande? Ubwo si urwo rufaranga urarujyana utabeshye? Rwanda nyine kabyo nkubaza Rwanda. Kuko burya abantu burya baratese. Ubwo ushatse kumbwira ko yahiraguye se? N'ibirimba ndakumena ruseke aho nkugira inama wagenda hakiri kare. Nanjye nari ndi kukubeshya. Wabeshya? Ntushaka cyane. Jyana amafaranga bo wicaye. Cyangwa ngo mu Cyongereza ntukireba ikintu cy'igitero. Ibintu nyine turebe ko byajya mu buryo, sibyo? Nawe ugeze hari amafaranga. Abongeye kumukubita. Hari amafaranga mfitera? Nibyo ndimo nkubaza ngo ufite amafaranga? Ndi kubona aka gasura ariko bwa mbere nkabonye. Nubwo wayajyana ari kwicara, icara witwa. Oya, kakungora. Uretse kuza mu mwajye muva mu abantu. Wari uje uteka imitwanga? Ngiye guteka imitwanga. Ubundi njye nari nyobye njya kuri toilette. Reka njye kuri toilette. Ntayo, iyi toilette. Jyana kuri toilette. Kata hano njye kuri toilette. Harya nta kibazo. Oya njye kuri toilette ntari. Reka mbanze njye kuri toilette. Sinzara gusa gafite n'ikibazo. Ariko si uriya mugabo buriya yari abitekereje ute kuza kutwishyuza? Sinzi ukuntu nsigaye nteye. Ku muntu arajengwa amafaranga ngo ibiki n'ibiki ngo amafaranga. Nizere ko amafaranga yanjye utazagira ute ugumane sha jyana. Ibyo ni icyikoreye. Sawa. Ariko ubora utaratewe. Kibaye ikigoryi noneho wala ndakibaje kimbuye kimbuye. Nawe ndi kubaza ni wowe. Noneho nari mfite n'ibindi 100,000 uze uguze nandi. Ndajya ngomeza ntwara inzugi. Cyangwa ngo mu Cyongereza ntukireba ikintu cy'igitero. God have mercy. Nawe nabonye ikintu gisa umukara kinkibye urugi. Ihangane nyine dore nguyu. Блядь, я закричу. God have mercy upon us. Блядь, я закричу. Okay.